Alright. Reka nongere mbahe ikaze abakomeje gukurikira channel yacu East African Movie. Dutangiye rwose tubona umukobwa hano ari kubyina, arishimye rwose. Ese ibi byishimo biri kuva he? Urabona rwose ari kubyina izo hejuru, izo hasi, iz'inyuma, mbese yatangaye. Umuturanyi we yarinjiye, turabona rwose umukobwa ari mu muhanda, yaje guhagarika uyu muntu wari umuzaniye ibyo kurya, arangije aramubwira: "Watinze rwose." Yakoze mu mufuka aramwishyura, arangije amwishyura amafaranga menshi. Umuhungu nawe yabaze amafaranga gake gake yitonze, abona ni menshi, arangije amusubiza arengaho kuyo yari amusabye. Umukobwa ariko yaramubwiye ngo: "Nta kibazo, keep change, ni ayawe rwose." Umukobwa yaragiye, ariko umuhungu yahise amuhamagara: "Ngwino, oh, witwa nde? Wampa namba zawe za telefone?" Umukobwa nawe rwose nta kuzuyaza yahise azimuha kugira ngo bazabashe kuvugana. Urabona rwose umukobwa yabwiye umusore ngo: "Bye," buri wese acaho aragenda. Turabona wa muturanyi w'uriya mukobwa nawe yarasohotse ari guhamagara kuri telefoni rwose. Uriya muhungu ibiryo yarazanye byari iby'uyu mugabo, ariko yahise abyihera uriya mukobwa. Yarahamagaye aramurangira, ariko biba iby'ubusa rwose. Yabuze icyo yakora, akomeza kwitotomba rwose, arangije yigira inama rwose yo gusubira mu rugo iwe. Turabona umukobwa yageze mu rugo, akihagera yakuyemo bya biryo rwose, ariko yaje gutungurwa n'uko ibyo biryo bitari iby'iwe, kuko urabona bihise bimucanga, ariko nta kundi yari kubigenza, yahisemo kubirya rwose, yahisemo kubirya. Urabona yaratangiye rwose, urabona ko n'ibyo biryo biraryoshye rwose, birimo isosi, biratukura, biratukura nk'uyu mukobwa rwose. Yakomeje kurya rwose areba na televiziyo, urabizi neza ko abana babyirukiye mu mujyi rwose baba bibereye mu bintu byabo byo gukunda utuntu twinshi, ntabwo ari nkatwe twabyirukiye mu cyaro rwose, usanga aho tugeze ku gikorwa cyo kurya nta kureba ku ruhande, urabanza ukarya ibindi bikaza nyuma. Yamaze kurya yongera kubyina rwose, urabona ko umwana yikundira kubyina, yakomeje kubyina, arabyina iz'inyuma, iki, umuziki rwose waramutwaye. Mbibutsa rwose gukanda subscribe nimba mutarayikanda, kugira ngo tujye tubana mu nkuru zacu za buri munsi. Njye mukomeje kubana ni Birasa Official. Turabona rwose umukobwa arakomeza kubyina ntacyo yitayeho, yakomeje kubyina rwose, sinzi nimba ari kubyina inkongomani, kuko ukuntu ari kubyina ntabwo bisanzwe rwose. Ku muryango wiwe hari uwari uri gukomanga. Uwari uri gukomanga ni wa musore rwose utembereza ibyo kurya, niwe wakomeje kumukomangira, ariko umukobwa we ntiyari abyitayeho rwose, yari yatwawe yibereye ku muziki. Arakomeza rwose kwibyinira, umuhungu yakomeje guhamagara ariko ntiyamwitaba rwose. Abuze uko abigenza yahisemo rwose gushyira biriya biryo hariya ku muryango arigendera. Hano rwose abiteretse hasi arangije abisiga aho arigendera. Umukobwa mu nzu nawe nta kindi yibereyemo, yibereye ku muziki rwose, urabona ko nimba ashaka kuba Beyonce, nimba ashaka kuba Rihanna, ntago mbizi rwose. Wa mugabo yakomeje guhamagara kuri telefone amurangira amubwira aho ari, ariko akomeza kumubura rwose. Ese byaje kugarukira hehe? Byaje kurangira gute? Umukobwa rwose urabona yibereye ku muziki nta kindi. Umugabo yakomeje kuvugira kuri telefone. Agenda arebuza ahantu hose aho uwo muhungu yaba ari, ariko yaje kurunguruka ku muturanyi wiwe. Yarungurutse ku muturanyi wiwe rwose, bya biryo yaje kubibona ku muryango. Akibibona ku muryango yahisemo rwose kugenda arabyegera, arabiterura. Akimara kubiterura, urabona rwose umukobwa yibereye mu nzu, yarakomanze, uriya mugabo yarakomanze ariko abura umwikiriza, niko kwigira inama yo kwinjira arebe. Umukobwa rwose yasanze yibereye ku muziki, nta byo guhagarika umuziki rwose, yakomeje kwibyinira. Urabona rwose umugabo nawe yaratangaye. Turabona bicaye mu ntebe rwose, wa mukobwa yarabyinnye agera aho arananirwa arasinzira. Urabona rwose yaje gukanguka yikanga ari kumwe n'uriya muhungu. "Wageze hano gute?" "Nasanze uri kubyina watwawe, ndangije ndinjira kuko ntago nibaza rwose ukuntu umuntu nkawe aryama gutyo agasinzira." Urabona rwose umukobwa yakomeje kwiryamira kubera kunanirwa. Nuko rwose karangiye, ntimugacikwe n'inkuru zacu tugenda tubagezaho buri munsi. Mbibutsa gukanda subscribe kugira ngo tujye tubana mu nkuru zacu za buri munsi. Njye ni Birasa Official.